Ndi papa sava. Shyiramo iringara. Shyiramo iringara. Twagiye mu iringara. Ushobora kuririmba iringara aho kuririmba iringara naririmba akantu kavuga gutya. Wanyeretse urukundo rurambuye naho ngaho ngarukira Komeza ubyine kuki buri gukina uteka imitwe abantu kugira ngo bamenye yuko hari abatekamutwe maze birinde. irinda rifite nose ubona tutazagutinya Oya ngenda umuntu usanzwe mu buzima busanzwe ibintu rwose ntabwo nabikinisha. Urava hariyuze. Ndagunda turebe Tugupime hano. babe bamfashije bimwe rero ntari bwuzuzane Ibintu utari buzane. amazanye mpazanye pasa Awaza cyangwa ipasi n'itwadigasa. ariko ibi bintu byabaye si byigeze kubaho bishobora no kuzongera bikabaho ushobora no kuzongera kubaho ntabwo uzi ko bashaka byarabeshyaga noneho biba bibeshye baba ari ukubeshya iyi yageze kuri 60 bino by'ipasi ibi bipasi ni ukubeshya ntabwo byigeze babigwa barabeshyaga hashuri n'undi uzaza kubwira ngo ibi bintu ngo byaharawe ngo ibiki n'ibiki ngo genda ubirangure ubizane numara kubigura nugaruka usanga babigutumye bigendeye nose bungukira uwaranguye ibyo bintu abona uko abicuruza acuruza acuruza mu bantu umuntu aragenda akarangura ibintu bidakenewe yabura uko agira agahita abwira abantu ngo mujye kuvuga ukuntu byabuze ku isoko bikenewe hanana Uriya akaba afite wowe uraba ufite uraba ufite uyu sibyo katurebe mu gikoni uri kugira ibyo ukora ntacyo bitwaye kuko ubasha kuba adahari ukagira ikibiconera wowe n'usohokamo sohokana oya reba ko gashaka kari hepfo nijyane n'ubundi umuriro hano haruguru waraje kwa bapiga nzenze ese 60 si duhita dushyiramo umuriro Ndege rwose ndabiguhaye rijyane yankobita ni hahana ubwo ndungutse ntawe ubimenya cyasohokana famamiyo oya nanone usohokana ku kaboro kandi ugafashe nyine nk'utamamaza gutyo turebe ngwino ubu icyo uri kumubwira wese n'ubwo bitetse 60,000 ndakuzugira umuntu ugiye gutangira kwasaza aya makuru ariko ninde wabonye ubukirakatsa kuhita abwasasa atararangiza kubwiyegereza mu isoko ko tugakubitira aha n'amaringi y'igare ariko ikintu kiri guhenda cyane iyi binika n'itara rimeze gutyo uzi ko itara ryageze ku 40,000 iyi pasi rero mo hano mw'imbere mo hano mw'icyuma w'iyi pasi riri none se wagize ikintu uvuga basi noneho kuri kurya babasaba reba hano uyahamagare uceceke yego nawe uraza uvuga wowe byaranje ku buryo oya hano waza abaturage ndabakene action
hano ntuvuge icyo ugendereye ariko uri gukomera nyine. Wabyumvise? Okay, kamera ri. Yego. Sawa? Yes. Ushaka isoko? uzi ko ufite miliyari ugesheje ku myaka 35 ku munsi waje urya 50 ukazabona imyaka 50 utongeye kugira kino kora Uretse ntabwo uragenda. Musa gumahuri. Action. ntabwo amakuru yamenye nababwiye ukuntu ipasi yageze ku 60 harimo zahabu umutima w'iyi nkoko harimo zahabu iyi pasi yageze ku 60 Ari byo we. Igidi wasanga ari iyi pasi iri kugura 50. Sana rero nyimene nk'imiyo zahabu. Turakunyuraho ariko zabu za hose nta hantu wayikura uba icyiciro tugiye. yego Tugiye kwa Didansiyene. Kwa Didansiyene uri buri viringi iki? Ibanga. Nk'umuntu uri gucuruza ibyo bintu ayo matara za serebende izo mashini n'indimbati. yego Ariko hari abandi babishaka. Rero navuze ngo ntibibacike. Sibyo? yego Kuko mu rundi rugo ho uraba uri kuvuga iki? Ibirika. yego Kose wowe hamagara ndimbati umenyeshe n'abandi. Wabwira no kwa badafi kwa bakirimbuze kuko uyu utabimubwiye. N'abandi ukagenda babwira nyamuneka simbacishe w'ikirabo. Tekereza itara waye 70. Ndajya ncana itado. Igiti ya. Oya nta nubwo ukiri cyana. Urasara biragaragara ko rya ibiryo mwabibye Ni bya bugo. umuntu ufite amatara ari kuyajyana bakayarangura tureko urutambiro ruzamuka. Niba dusanga ruzamuka uravuga ko urajya ucana ibintu. Noneho umanutse hano ugiye gutunguka hano nyine. yego Nta muntu uza nyine nugera aho tukuburira hariya yego barakatinga turakatinga uzuze kuzamukira hehe hano niduhurira katafata ibinika niyo ndi buzamukane nturutsana bravo ingi birankaganga sanagomba bino tugende cyane biri nka irengi wasi hano ngiye kwanyura mfite ibi gusa ninzamuka ndazamukana n'ibini Wa nyitereke mama. yaragaruka yifata Ijana itereka amazi zamuka. Yakayisa rakujya ko nakibazo. Musa turebe ariko Ntago bitinda tuba wagiye sound record camera nakoresha we wagiye we subira mu rugo